Yo guys, no musore wanyu girls cyangwa se umwana w'umunyamurenge. Sha. Ya nkuko mubibona uyu munsi mfite umutumirwa umusore ufite ibigwi bitari bike kabisa tumuvuzeho twatinda cyane. Ariko reka ntangire mbanze muhereze micro mumenye ngo ninde. Ariko reka muvugeho gato. Ni umusore bita Bonfils Gapangwa. Bonfils Gapangwa ni CEO cyangwa se umuyobozi mukuru wa company bita BMC TV and radio. Uyu munsi twamwegereye kugira ngo atuganirize tumenye ngo Gapangwa Bonfils ni muntu ki, yavukiye he, akura gute, atangira ryari itangazamakuru. Cyane ko njewe nzi ko ari muri bamwe batangiye itangazamakuru ry'umwuga mu bwoko bw'abanyamurenge. So Gapangwa, reka wibwira abantu amazina ni Bonfils Gapangwa, ndi umukongomani wo mu bwoko bw'abanyamurenge. Abantu barabona flag y'igihugu cyanje mvukamo, nkavuka mu bwoko bw'abanyamurenge. Navukiye muri Congo, muri Sud Kivu, muri territoire ya Fizi. Aho ni naho nigiye bijanye n'amashuri abanza primary, nza kuhava ntangiye secondaire nyigira I Burundi Muyinga. Nanone ngeze mu myaka ya nyuma yo gusoza secondaire ngaruka muri Congo kuko nashakaga diplome ya Congo. Njaho bita Baraka ni mu Babembe, niho nigiye secondaire kuri Institut de Baraka, ndayiharangiriza naho nafatiye diplome d'etat. Naranahakoze, niho hantu ha mbere nakoreye enseignement kuko nabonye diplome ntangira kwigishaho. Ndongera nanone niho ha mbere nakoreye itangazamakuru kuri radio Fizi bitaga RCMF. Kubatazi igifaransa enseignement ni iki kuko waruvuze ati niho nakoreye bwa mbere enseignement? Enseignement ni bijanye n'uburezi cyangwa kwigisha amasomo. Nari umwarimu. Bivuze ko wigeze kwigisha, wabaye umwarimu? Ya, nabaye umwarimu na hano muri Kenya imyaka mpagize yose niko kazi nakoraga. Yes. Hanyuma uravuze ati natangiye gukora ibyo bintu bya ansenyema, aba ari naho ntangirira iby'umwuga w'itangazamakuru ngo wahakoreye itangazamakuru. Yes. Nkuko bizwi muri Fizi, radio ya mbere yahageze yakoreraga Fizi Centre, aho bita iradio bitaga radio RCMF, radio communautaire mu ngano de Fizi, yari radio y'amakomunote atandukanye. So nja gukora ikizame cya leta nagikoreye Fizi, nari muto cyane mfite imyaka 18. Bageze abanyamakuru baje gutanga amakuru ko ibizame biri kugenda. Twari abanyamurenga biri muri santire mu banyeshuri ibihumbi, murumva ko abanyamakuru bareba ikintu cy'umwihariko. Twaganiriye nabo, tuganiriye bahita bambwira ko bafite radio kandi baza bifuza abanyamurenge ko bayikoraho cyangwa se bacisha ibiganiro byabo. Bityo rero mpita ngira amahirwe bampeza uwo mwanya. Nico gihe nagiye muri studio bwa mbere, nacho gihe natangiye kuvuga kuri radio. Yeah. Urakoze cyane. Ikibazo cya mbere cyagiraga giti ni gute BMC yatangiye. Ico gihe ukora kuri yo radio ya Fizi, already wari waragize inzozi zo gukora igitangazamakuru cya BMC cyangwa gusa warahakoreye noneho biza kukubyarira n'inzozi zo gutangira BMC yawe? Franchement ntabwo nigeze ntekereza ko nazaba n'umunyamakuru. Urumva ko ari ibintu byanshikiye, ariko nza no kubikunda kuko nari mbyisanzemo. Urumva iriya ni nk'inyumaho gato ntiyateye imbere kukubona ngo ukora kuri radio. Nari nk'umustari kuko nazaga ntaha abantu bakaza ngo uzandamutse kuri radio, abapfurero mugapaga ukandamutse kuri radio. Zari ibintu biryoshye cyane, ndabikunda. Ariko BMC yari itarabaho, ariko ni muri iyo myaka n'ubundi nayo yaje gutangira. Sinzi nimba nahita nkubwira uko yatangiye. Ya, reka mbonere kuhita nkubaza kugira ngo twanshene dukomerezeho. Noneho nyuma yo gukora kuri iyo radio wahakoze igihe kingana gute, hanyuma ni ryari wahavuye uhita unakomerezaho utubwira ngo nyuma yo kuhava natangiye BMC yatangiye gutya, duhe nkuru yaha kuri BMC? Nkuru yaha, yes. Ndangije rero secondaire, ndangije secondaire nibwo naretse ako kazi. Noneho nkora ansenyema kuko ifizi ni ahantu hateye ubwoba cyane ku banyamurenge. Ntibazi umunyamurenge
no kubabwira umunyamurenge nti bamwumva ni nabo uzavumva ubugome uva ku babembe cyane cyane nuko bo tibaturanye n'abanyamurenge babembe bahawe bita bashikarangwa kigera na baraka mfafite ubuhamya burebure wenda nzabuguha undi munsi kuko nkiyagera ababembe bantwikiye mu nzu ngo ndumunyarwanda sakenda za nijoro inzira shirashira uyirimo nyirimo ndyamye ndu munyeshuri mpagize trojo oya na hanyuma birangira gute dahiye kandi yirimo umuriro nyine waratibutse ntangira gusha mu ijoro ntangiye gusha nita hanze urumva ntabanyamurenge bari hatuye twari bake cyane abantu bahabaga n'abasirikare nabo banyamasisi noneho urumva ko inzihiye inzu ni infraction ikomeye gutwikirwa mu nzu abasirikare babyutse bahaza basanga mbese kuko twavuga gurimira umwe bakora intervention nza gusanga umuntu wantwitse rero ni umuntu duturanye muri parcelle nziza ko ntari ntaramunya ntaramukongomana ariko aho byari bivuye nubundi ni kuri iryo shari njyewe nagiye muri iyo parcelle mpajanwe n'umubembe uwo mubembe yarokowe numwe mu muryango wanje wari umusirikare bari bagiye kumwica cagihe inkotanyi zije igiye bakoraga operation ijifizi noneho uwo muvandimwe wanje ni oncle wanje ni wari uyoboye operation bagiye kumwicara mukiza abinshuti mu muryango wacu bukeye ico giye mvuye Burundi aza gusaba papa ko yamuha umwana nkaja kwigiraho mu rwego rwo kumwitura yes kure yari inshuti mu muryango kandi ababembe bakomeza ubushuti babaye rero iminsi itatu abona ari kunkundwa akaza kuko yaragendaga yimbaga inoro akansigira ifunguzo za parcelle yose uwo yari muramu yarashatse mushikiwe agira isharati ni gute usigira umunyarwanda ifunguzo turi hano niyo mpamvu kuko yarantwitse ararira wenyine ngo mazarahiye abantu baraza nasohoraga ibintu hanze bakabyiba bakabitora naje kubifata hashize iminsi naja kuvoma ngahura nabo bafite injerekani zanje n'amateka maremare bro historika ufite ubuhamya burenze ubwanje amahirwe cyane ni kuko nahise mba closed nabo bayobozi b'igisirikare baraho binantera connaissance mu bayobozi b'ababembe naje kuhaba neza nyuma kandi mfite umutekano wose Okay urakoze cyane ako nakari gaciyemo nzakwegera uduhu ubuhamya bwawe burambuye neza kuko ufite umva kwigisha mu babembe ni ibintu bidasanzwe uko narigishaga nabyo kuko abana b'ababembe batari basanzwe babona umuntu umeze nkanje bagahita babwirana ngo meshe abana uziko bakundaga kuregana mu ishuri umwana akaza akangwa ati meshe uri anasema uko umunyarwanda umwana nigishaga abana benshi ishuri ryarimo abana benshi undakaza meshe ula nasema uko na poya murefu sinabakubitaga ariko nafataga umwanya nkabumvisa ibyo bintu bari barabashizemo nkabumvisa ko abanyamurenge ari abakongomani cyo kimwe nuko no mu banyamurenge habayo makosa mu gihe twakuraga turi abana twe twari dutuye hari hafi nyine n'ababembe umubembe yarazaga bakakubwira ngo umubembe arakujya wakoze nk'ikosa ugahunga ariko by'ukuri nze bari ana abantu nzije nabayemo cyane kandi mfite cyangwa abo ni umuntu mubi ngo si ububi ngo ni nk'umushi cyangwa umupfurere nabo rero buri ababembe umuntu mwiza bamwitiranya n'umunyamurenge njewe ngituye aho ngaho nigeze kumva umubembe yapfushije umwana agenda ari kurira mu ijoro ngo umunyarwanda wani yawaye umunyarwanda wani yawaye cyangwa babita abanyarwanda cyangwa abanyabirongo ndamubaza ati se uwo mwana kumwita umunyarwanda yari umunyarwanda gute arambwira ngo ari kwa muzuri kama wanyamurenge baratwemera abapfurero bo umupfurero yaravuze ngo giye cy'imperuka ngo abazungu bazaba imana ngo abanyamurenge b'abazungu ngo abapfurero b'abanyamurenge yes. Okay hanyuma reka tugaruke kuri point yacu igitekerezo cyo gutangira BMC cyaje gute watangiye BMC ryari BMC yatangiye 2012 ndaho nabanye n'ababembe babajene batuye muri Tanzania igihe kiragera rero bakinaga filme muri Tanzania baza gukora filme ijanye n'umuco wa Kiafrika bise ngo ni mila na tamaduni za Kiafrika baja kwikora mu mashamba y'ifizi nanone turajana kuko bashaka gushama ibintu by'imico Peter Mba Closed nabo ni joining team yabo ya filme
ariko ico gihe nari ntarabona filme y'abanyamurenge nibaza ukuntu twebwe tutagira filme muri community yacu kuko twamaze kwikora benshi muri bo bayikinye babajanye hanze bakoze filme nziza y'amateka baba bandi barabafasha kabagira ama company yabo banasize bafite ama baton n'ibindi tekereza rero ukuntu twebwe ari ikintu cingenzi kandi tubura kandi gishoboka nibwo nanditse filme ya mbere mpita ntangira none ico gitekerezo cha BMC BMC kuri none iyo dufite yitwa Best Media Company ariko ico giye yitwa Banyamulenge Movies and Culture nico giye nayitangiye yari company ikora filme nanone igakora n'ibintu by'umuco wa Kinyamurenge mbitangira na gico gitekerezo nta bushobozi nari mfite ariko naje kwegera abantu ngeze Bukavu mbona ubushobozi tuja gukina filme mu minembwe y'umuco dushaka kwerekana umuco wacu na image yacu ntivyari byoroshe ariko yabaye filme nziza ndatekereza ko abantu ntibomenya kuri none ariko nakinye nitwa Muhumure nje muntu ntekereza ko kiniye mu ndege wa mbere w'umunyamurenge ni kera cyane nari muto ariko byaje gukunda iyo filme yarakunzwe nubiri kuri channel yacu abantu bagiye kuri BMC BMC uyu munsi channel yanyu iyo filme irahari irahari barayibona nakinye ndi mu kiraro nkunda yo numukobwa bitaziraje irahari nanone yeah nuko BMC rero yatangiye noneho nyuma tuza gukomeza tugeze Bukavu narafatiriwe ntuvuye gukina ndafatirirwa nari mu mwaka wa nyuma wa kaminuza kandi ninje wari umuyobozi w'aba etidia urumva ko babigoye cyane gukina filme bisa nibihagaze ariko twateguraga izo bita ama journée culturelle iminsi y'imico abanyamurenge tugatabirirwa gacane n'abantu batandukanye batibukavu abajene tugatumira abasaza baza amateka n'umuco bakabitwigisha tugeze hano rero Nairobi nje nageze 2016 ngira amahigwe nanone nkomeza ishuri nshaka kubumenya none mu bijanye na media ni gakosi ya digital media film and tv nibwo natangiye itangazamakuru BMC nahindukiwa best media company dutangira itangazamakuru ariko nanone tutaretse nibyo bya filme ngira ngo urabibona no kuri none ko dufite barusaku dufite abantu bitabagakunzi n'abantu bakuze muri BMC bategura ibintu byo kwigisha umuco nuko mbese BMC yatangiye urugendo rwa BMC ni rurerure mwatangiye mukora kubijyanye na filme ubu biza guhinduka itangazamakuru ese kugira ngo uvane BMC gusa mu gitekerezo cyo gukora movie cyangwa se film none ukabishyira mu rwego rwo gukora nk'itangazamakuru byatewe n'iki nuko wabonaga abanyamurenge bakenye itangazamakuru cyangwa n'ubundi byari ibintu bikuri mu maraso wajuje nko gutabara ubwoko budafite itangazamakuru cyangwa wari umuhamagaro gusa wari kubikora nubwo haba hari ibindi bitangazamakuru ibyo byose uvuze birimo biri mu mpamvu zabinteye kubera ko tatangazamakuru twari dufite oze niwe watangiye umurage TV urabona hari abantu batangiye itangazamakuru nka imurenge.com kuri none yabaye kivu yabaye kivu ati sinzi ukuntu bayisiriya imurenge.com kivu time bariya barandikaga nazamenye iwacu ariko uko technology igenda ibinyamakuru byo kwandika abantu babanebwe ntibaba bagisoma haza itangazamakuru ikora kuri platform ya YouTube oze ni wortangi ico gihe nje nari umunyeshuri hano turanakoranaga nijo akoranaga nawe hano yes nakoze kumurage oze buri ya dufitanye amateka menshi ni inshuti yanje nanone dufatikanya muri byose nyuma ndangije ishuri ntekereza ko itangazamakuru ryacu ryari hasi n'abarikoraga ni kuko naje nabikoze kubera impano ariko atari umwuga noneho ngira amahirwe nshaka kumenya muri byo nubwo budahagije nubwo ndacafite kukomeza kwiga mfite numva ari ikintu gikenewe ngira ngo uzubona ko ngerageza gukora n'ibiganiro mu ndi mistandukanye kugira ngo itangazamakuru ryacu ryaguke BMC ntabwo ifite kuzakora mu Kinyamurenge gusa kuko ni best media company ntabikora abanyamurenge gusa mbese nabitewe nuko twari dufite ubwo bukene bw'itangazamakuru kandi urabibona kuva dutangiye gukora ari impinduka zabaye mu bwoko nanone kandi wari umuhamagaro wanje buriya hari ikintu ushobora gukunda
akaba n'ikindi nanone ukora ari cyawe ukagikunduka nayo ikora ntibigende neza ka filme narayikundaga ariko ntibyari ibintu byanje ariko calling yanje talent yanje n'itangazamakuru nibwo noneho navuze tireka tureme itangazamakuru industry itangazamakuru turayitangira kandi bigenda neza kuri none murabona ko birimo kugenda bigenda neza mu ijambo rimwe shimira abantu nka babiri cyangwa batatu bagize icyo bakora kugira ngo BMC igeraho igeze uyu munsi hanyuma wongere usabe na community yacu gushigikira itangazamakuru cyane ko tutarabibona kuko twakagombye dufite abahagarareza community ariko ntiturabona byubuze bafata ngo reka dufate batatu mu bitangazamakuru dufite babishoboye kurusha abandi tubishyurire bakorerwa amahugurwa babagira ubumenyi burenze ibi gira icyo ukora ushimire abo bantu unenge na societe cyangwa se amamitualite yacu atagira icyo akoraho kwitangazamakuru uyu munsi ndumva nta impamvu yo kunenga abatagira icyo bakora kuko ntabwo babikora nabo kubera ko batazi akamaro k'ibyo dukora ariko ndatekereza ko hari igihe bazanabikora tutabibasabye reka nshimire abagize icyo bakora ni na benshi ariko kuko mba amahirwe y'abatatu reka ari byo mvuga umuntu wa mbere nashimira ni umugabo utuye muri Amerika n'umuryango we witwa Dr. Modeste Kigabo Mataratara niwe muntu wa mbere adufashije kuva ico giye dukora iyo filme twakoreye mu Minembwe amafaranga mbere twahereho nayiwe na nyuma kugeza dukoze studio hano yakomeje kudufasha agacishamo akadufasha yabaye umubyeyi wacu abandi bagiye badufasha bamwuririyeho ariko byukuri ariwe ari umudamu we nabavugaho byinshi batubereye ababyeyi badufasha kuboko bafite uruhare kuba tugizaho tugeze babigize mu ruhare umuntu wa kabiri rero hari umugabo bose reka abo bandi ngiye kuvuga sinavuga ko bakoze ibintu by'ikirenga ariko bankoze ku mutima hari umuhungu waherutse kunoheza amafaranga uri mu Rwanda witwa Tito Singai tetuziranye ariko yarambwiye ati bro mbese ndashaka kuvuga ko hari abantu nubwo abagombye kugira ico bakora atari babikora ariko hari abantu bazima dufite mu banyamurenge arambwiye ati nta bushobozi mfite kandi sinakurusha ubushobozi ariko natekeje gushimira mukora ibikorwa byubifasha ubwoko rero yanoheje amafaranga 5000 z'ahantu 50,000 z'amanyarwanda numva ankoze ku mutima kurusha mbese nabampaye arenzayo kuko hari abadufasha mu mafaranga arenzayo hariho undi mugabo witwa Sadiki atuye hano Westland ni umwenjeniyeri akorera mu bihugu bitandukanye uwo mugabo twahuye nawe ntamuzi igihenzanye bakanyomza hano barozine ntarengore nabwo nagiye niyambaza abantu uwo mugabo duhuye rero namubwiye ikibazo dufite nari kumwe n'abagenzi banje dukorana nk'abanga aduha amadolari 300 tutaziranye nawe duhuye nawe aduha na tike turataha turanasangira ntiduheruka kuvugana ariko naramukunze kandi ndabizi ko tuzahura nkamushimira hari cyo yakoze kandi gitumye hari intambwe twagezeho umuntu wa ndumva arabo ngabo ariko mfite inshuti nyinshi kuri none BMC dufite inshuti ba Josiane bari Sweden babaye aba inshuti za bugufi badufasha buri gihe tubiyambaje mbese ni benshi bari muri Amerika inshuti zanje z'umwihariko ndatekereza ko babikora cyane n'inshuti zanje ubutumwa bwabagezeho Bonfils ku giti cyane bagize ico bakora ya Bonfils nka Bonfils noneho bitari BMC nizihe plani ufite ubu ngubu nk'umusore ugeze muri iyi myaka nyine ufite plani z'ubuzima zindi zitandukanye na BMC mfite plani zigera kuri zitatu ni nyinshi ariko reka mvuge zitatu ya mbere tariki 13 z'ukwezi kwa gatatu mfite ubukwe ndatekereza ko abantu benshi babizi Imana yaradufashije twaciye imigozi ya Satani iza bigora kumasha gushaka ariko n'intambwe nziza nshimira Imana mfite ubukwe rero mbonereho n'umwanya wo gutumira wenda abantu batuye hano muri Kenya Nairobi mu turere dutandukanye muzatwitabire turi abantu banyu tukunda ubwoko bwacu ndetse n'inshuti zacu z'ubwoko bwacu muzatwitabire munadushigikira bari kure dukeneye ibiceri byinshi mudushigikira ubukwe n'abantu ubukwe n'amafaranga Imana izabahembera ica kabiri galasi nkunda ishuri
mu buzima bwanje nabo twiganye barabizi ubwenge bwanje n'imbaraga n'urugomo nagiraga rwabaga mu bijanye n'ishuri nageze hano niga college ariko ngerageza ukuntu nakomeza byibuza kugira ngo mbone masters ikibazo cy'ubushobozi igenda kiba challenge ariko anytime ndatekereza ko nyuma y'ubukwe ikintu nzakora no gukomeza ishuri mbone degree mu itangazamakuru nkomeze mu ma faculty akomeye nteganya ari ama faculty akomeye nk'abiri nteganya ntekereza ko azatuma ngira umumaro by'ukuri mu bwoko mu gihugu ndetse no mu isi ibyo ndabiteganya kandi ndabizi ko Imana izabimfasha icya gatatu nanone no gukora cyane BMC kuri none abantu bashobora kutumva ibyo dukora hari abatarabyumva kumva ko ari ibintu bisanzwe ariko buriya nizibikazaramagi BMC mwiyerekwa n'inzozi zanje ndifuza kwizagera ku rwego BBC gezeho CNN za Al Jazeera n'ibindi binyamakuru bikomeye ibyo rero birasaba ko dukora cyane Imana nimfasha nubundi ndateganya gukora cyane mu buryo bwo kwagura itangazamakuru rya BMC n'ibikorwa byayo muri rusange uko best media company n'ibikorwa byose birimo ibintu bijanye na videography photography media yose tuzagira ibigo bikomeye mu minembwe wacu murenge byigisha technology n'ibindi ibyo byose bizava rero mu gukora cyane ndateganya mu gukora cyane urabona ko ngiye kuba n'umugabo ngiye kubona umufasha bigira imbaraga yeah urakoze cyane Bonfils hanyuma ntitwasoza tutavuze kwirushanwa riri kuba hari rushanwa rya Mulenge Talent Award riri kuba kandi urimo wabaye nomine ahantu habiri uri mu gice cy'abanyamakuru umunyamakuru w'umwaka ukongera ukaza no mu gice cy'a company yawe ubere CEO nka BMC nk'igitangaza makuru cy'umwaka ukimara kwibonamo wabaye nomine wabyakiriye gute ndabashimira ni igikorwa cy'ubutwari batekereje kuko sibo bagombye no kubikora kuko urabona nkawoze n'umwe mu bagombye gushimirwa ariko yihaye ruhare ari muba kompeta ari no mubateguye ni ibintu bidasanzwe ni bwa bukene tugifite bwo kubura abadushigikira ariko kandi nubwo ho bamo mistake nubwo navuze ngo ari mistake nizije gutanga correction abongereza nibo zavuga ngo your last mistake is your first correction amakosa turimo kubona mu nabandi wende ba complaininga azahindurwa rero nabyakiriye neza cyane hanyuma ndi kubona abantu barimo kwiyamamaza njewe sinatekerezaga kwiyamamaza cyane kuko ibikorwa buriya nibyo biza bivuga nta muntu nubwira ngo ntore kuko namubwiye ariko ushingiye ku bikorwa nakoze abantu ndatekereza ko mfite kwegukana umwanya w'umunyamakuru mwiza w'umunyamurenge w'umwaka kuko mfite ibikorwa byinshi nagiye nkora ibiganiro bikora ubuvugizi kugeza kuri manifestation nakoze hano declaration yabaye ndi kumwe n'abamama tuja kuri ambassade tuja ku cicaro gikuru cha UN ibijanye n'iki ibijanye n'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge ico ni ikiganiro cyaciye ku mateleviziyo y'ibihugu televiziyo y'urwanda muri Kongo n'ahandi nibindi ngenda nkora wenda bitari ngombwa no kuvuga hano kuko itangazamo kuri ibintu byinshi so nshingiye kubyo nakoze ibyo mubona guys turabasaba support muzaduha amajwi tagihembo kinini ya baya gutora rero baratora buri munsi mumva amajwi muremere gutora buri munsi uko mukeye mudushigikire iryo shema basi tuzaritahane nubwo ndagihembo kinini twiteze bizatunezeza ariko I deserve mbiriye award y'umwaka kuko narakoze cyane Bonfils tutarasoza ngo nkurekure ugende mu byukuri wagarutse kubukwe ubukwe bwawe bwitezwe n'abantu benshi ubukwe bwawe ni ikintu cyitezwe muri uyu mujyi wa Nairobi n'ubukwe bwatesaga cyane cyane ko bwitezwemo ibintu byinshi bitewe n'uko ufite n'umugore mwiza ufite n'umugore mwiza kabisa umuntu wese aho uca uravuga ati wumva bari kuvuga ati Bonfils ashatse umugore kabisa ibyo umutima bimenya Imana uzamumenya mu rugo ariko nta mutima mubi utura mu mubiri mubi uburyo ateye n'uburyo ari mwiza mu busanzwe turizera ko azaba n'umugore wubaka urugo hanyuma ishusho y'ubukwe bwawe ko yiteguranywe amatsiko mu by'ukuri imeze gute nk'ubukwe bw'umustari
Yes, waruvuze ku mugore wanje, merci. Umugore wanje ni mwiza. Ari umugani abaratine baza bavuga ngo Carlos Kakatos. No mugani usobanura ngo iyo umuntu ari mwiza ku isura no ku mutima bari mwiza. Rero umugore wanje ndabizi ko no ku mutima azaba mwiza nubwo ntawugeramo. Hanyuma kubije n'ishusho y'ubukwe ndi umunyamurenge. Ndi proud yo kuba umunyamurenge nubwo hari abasa n'ababyihakana ariko ndabizi bitewe n'ibiganiro twakoze n'indirimbo mwaririmbye na comedy zakinwa abo basore abantu basigaye bumva sixyo kwitwa umunyamurenge ndanagushimira cyane my friend kwigiraho byinshi buri yangenda nigira ku bantu hanyuma rero ubukwe bwanje nk'umunyamurenge natekeje kuzakora ubukwe bisanzwe mu rusengero bakansezeranya ariko muri reception nzakora reception ya kinyamurenge ubukwe bwa kinyamurenge ubukwe bwa kinyamurenge ni gute batubona mu makoti nje nzaba nambaye busoka ni sapu ni nkone umugore wanje azakenyera nta bintu bya makeup biri mu bukwe bwanje nta bintu by'imikenyero biri mu bukwe uhereye ku bafiye abafiye bazambara abakobwa bari abambara bazakenyera abambara ibitambara na za sakayosa abahungu bazambara za busoka nabona none abagore b'imikenyero ntabarimo bazakenyera ibitenge n'impande izo zambara impande urumva ko ni ikintu kidasanzwe gusa kandi gisaba ubushobozi ariko Imana izagenda ibutanga n'inshuti zacu bizagenda neza niko ishusho ibintu birimo ni byinshi abantu bazabibona tuzajya inyumbati n'amata gusa mu buku niyo reception reception ni ugurya inyumbati n'amata ya nuko bimeze ubukwe burimo byinshi abastare bose bazaba baburimo batuye hano muzi baba abahanzi ba gospel abazaririmba baba abahungu bazambara abakobwa bazambara aba MC ebana muzabona kabisa ibintu bidasanzwe muri community birimo no gushikirana ubukwe bwanje burimo gushikirana kudasanzwe inshuti mfite inshuti nyinshi ndatekereza ko bizagenda neza kugeza kuri honeymoon abantu bazaba barimo kubikurikirana none bizaca kuri ubukwe bwawe buteye amatsiko biteye ubwoba ubitewe n'ukuntu uzavuga nta muntu ngira ngo udahawe ikazi ngira ngo nta buri wese yemerewe kuza mu bukwe bwawe hanze buzabera hanze bitewe n'umubare w'abantu bashaka kuzabuzamo twanze gufata urusengero buzabera hanze muri garden hari amatente azahashigwa urumva ko naho Nairobi yose yoza ndatekereza ko batazabura bagara garden nini cyane intebe zirahari ku bwinshi ubukwe buzabera hehe ibutsa abantu itariki tariki ni 16 z'ukwezi kwa gatatu guhera saa 3 buzabera muri garden yitwa hafi n'urusengero rwa Full Gospel abazi umoja barahazi opposite no kwa chief muri garden hari rero niho buzabera abantu benshi mugeze umoja mukahabaza hafi no kwa chief bazahabereka hari ikintu abantu bajya badakunda gukora ariko nje Bonfils nakigusaba mu byukuri abantu bose siko muziranye sinako bose bagira amahirwe yo kubona inimero ya Bonfils ese umuntu wakwifuza ku nta suko udafite ubushobozi urabufite kuko gutekereza gukora ubwo bukwe bufite zo depense ndabizi gutekereza gukoresha za saka yose sibyabirato by'abagore byakera byikirepe ukuntu ntuzobikura hano no kubitumiza hanze ya Kenya nimba ari mu Rwanda nimba ari mu Burundi so ni ibintu bikudepense nimba ari muri Congo abifuza kugusupportinga mu bukwe gutanga intwererano bazi kugezaho gute kuko hano dukurikiwe n'abantu benshi kandi mu byukuri ushobora kwifuza gutwerera Bonfils ariko ntabona ubushobozi bwo kukugeraho ntabona uburyo akugezaho ubwo bufasha byagenda gute nta nimero wagenye y'abantu badahari bashobora gutangiraho support nubwo yaba ari icyo gikorwa igenewe ya M-Pesa cyangwa iki urakoze cyane abadukurikiye twabasabye ubufasha bwinshi gutora ibinyamakuru byacu na subscribe twari twibagiwe nayo tubasaba banayikore hanyuma amafaranga y'ubukwe by'ukuri galas ubukwe muri ababaza bavuga ngo inshuti uyibona mu birori haba ibirori byiza cyangwa bibi niho ubonera inshuti umuntu utagufashije muri iki kintu ndatekereza ko ndahandi yagufashiriza kandi nkuko bimeze nkuko bivuze njewe nziza abantu baka ariko nzwi n'abantu benshi kandi mfite inshuti nyinshi zinkunda ngenda mbibona rero uwakwifuza kunshigikira ndatekereza ko atabura nimero yanje singomba ngo nyitange hano kuri social media kubera impamvu zanje ariko uwayishaka wese akazakubaza wenda bafite nimero yawe
cyangwa akabaza umuntu wese tuya Nairobi tawabura nimero y'umuntu reka mbabwire uburyo bworoshye kuko nimero ni ikintu kidapfa gutangirwa kuri public uburyo bworoshye wa kwandikira Galas 8 official kuri Instagram inbox ukambwira ngo mpa nimero naheraho ubufasha Bonfils ndahita nyiguha inbox kuri Instagram cyangwa ukandikira Bonfils kuri Instagram ukoresha gapangwa ni Instagram yanje mwa Bonfils gapangwa niyo mazina nkoresha murabi mwahita mumbona aho ngaho wamwandikira Bonfils gapangwa kuri Instagram warangiza akakubwira uburyo wamugezaho ubwo iyo support ye yubukwe murakoze guys rero Bonfils twishimiye ko waduhaye karibu hanyuma igikindi cyari cyo cyose twagukenera nizere kuzaduha karibu nubundi galas nje gushimiye wakoze cyane kuntekereza uri umuntu w'umugabo turi inshuti ariko kandi hari ubu twaringenda nkubonamo unkuzi nk'umuhanzi ariko niba uri gukora ndatekereza ko ari ishaka ryo kwegera ku bantu ibiganiro nk'ibihari abo binspiringa so uri murakora cyane kandi mutagomba gukora agihari wakoze rero kutekereza murakoze namwe